njye nakonyo Mugwiza mureke tumuremere tumwongerera abamukurikira ariko ushatse we n'imanzi ese ubundi kuki abahungu bashaka kwempoza abakobwa kuba vierge kandi n'abatari imanzi dore ngaho ikibazo kiri kandi umuntu se ugiye gushaka urugo ugiye kubaka urugo ariko yaramaze kumenyana n'uwo bagiye gushyingiranwa ahubwo amenyereye urugo asa nk'urumenyereye nyine n'ubundi ni ukuvuga ngo impanuro ziba ari izi harazamo factory nyinshi ntabwo bridal shower yakabaye ngombwa bridal shower yakagombye kuba mu mashuri ya primaire cyangwa se abantu bagakora ibyo bita para education ariko n'ubundi buriya ni ku rubohero rwari rumeze ni ukuvuga ngo abantu biga amashuri asanzwe noneho nko muri weekend bakaba bafite ahantu baganiriza ndumva hari abantu bitwa communauté Emmanuel nibo ndumva bagira communauté y'abantu bahura gutya bakungurana ibitekerezo abajene ku bijyanye no kubaka umuryango n'imibereho ya societe muri rusange ariko nyine bishamikiye kuri bwa buzima njye navuze ko ndamutse ngize amahirwe yo kubageraho bari abantu naganira nabo numva nashimishwa no kuko bakubwira ukuntu baganiriza ingo bakakubwira ukuntu njya mpura n'abavandimwe banjye nyine bambwira ko babirimo kuganiriza imiryango ntabwo kuba uyu munsi bridal shower imeze nk'isenya urugo ntabwo ari bridal shower en soi ahubwo uko kuntu ugiye kuganiriza umuntu wahinze ukanamusiga aho ngaho se agasigara ari perplexe mu gihe buriya mu kinyarwanda habaga umutinyisha akagutinyisha umuturanyi umugore w'umuturanyi umugore wa mukuru wawe umugabo wawe umugore muramukazi wawe akaba ari aho ngaho mukuru nyogosenge nyoko wanyu ariko akenshi habaga ari abo ku gihande cy'umuryango washatsemo bakakuba hafi ukamenya urugo rugenda gute bigenda gute wubaha umugabo gute umwakira gute atashye umuha ibyo agomba kumuha gute nk'ibiribwa nyine n'imbuto biribwa n'imbuto naza gahunda none se Mugwiza ubwo icyo gihe umugore cyangwa mvuze umugore kubera ko hari abajya kurongorwa biriya byo gushyingirwa n'iki byose n'undi we abimenyeye abifite experience ndetse isigaje nk'amezi make kugira ngo akoke Mugwiza ubwo icyo gihe kera wenda muri icyo gihe hambere kubera ko nta internet yari hari nta filme nta bwa bumenyi buri kuri internet kugira ngo unavuga ati mu Buhinde bikorwa gutya hanaha ko abonye ko bari ibihugu bitandukanye kandi n'abantu b'ingeri zinyuranye kuba umugore cyangwa umugore kubera rwarogera gute kuba umukobwa yashinga urugo ari isugi mbese nta wundi mugabo azi izo ntabwo ari zo ngaruka zitera kuba habaho bwa bushurashuzi no kugira amatsiko ngo amenye se ahandi byifasha bitewe na bya biganira aganira na bagenzi be bashaka ari amasugi cyangwa ab'icyo gihe ndi kuvuga ab'icyo gihe ab'icyo gihe ntabwo bagiraga internet nta internet ngo yarabonye kuri internet abone za tips uko wabigenza gutya na gutya kugira ngo kuvuga ko internet ari ituma babadeviye ntabwo ari internet gusa na environment kuko uganira n'umuntu runaka akakubwira uko bimeze n'iki ariko n'abakobwa nabo mu 1940 ushatse wafata hejuru y'1940 yewe ntabwo ni kuvuga internet nyine ndimo ndavuga ku bijyanye n'umuryango nyarwanda uburyo wasenyutse rega biriya byose bijyanye n'isenyuka ry'umuryango uko abantu uzi ko iyo mwirimo kuvuga ngo abakobwa bashaka atari vierge ngo biki n'ibiki mwa musa n'ababizana hano hino mu 2000 kandi mu 1960 abantu bari baratangiye gutwara inda z'indaro bakumva ntacyo bibabwiye bitewe n'uko byageze igihe baravuga ngo kiriziye ikwiye kirazira njya mu 1940 nabwo ndaba ndagiye hafi ubu ni ukuvuga ngo habagaho kirazira z'umuco nyarwanda zubahirizwa akantu ku kandi ku buryo udapfa n'umukobwa yagira gutya yacikwa kuko hari igihe cyageze nyine umwami yamburwa nanjye umwami yamburwa ububasha bwo kwica bwo kuba yacira igihano abantu kirimo no kwica ariko nanone hamburwa nanone rubanda rwamburwa ububasha bwo kuba rwahana umuntu witwaye nabi harimo no kohera kandi abantu bajye babyumva abantu benshi iyo bumvise kohera bahita bumva gufata umukobwa ukagenda ukamuroha mu mazi oya
kohera hari igihe kohera ni ukohereza nyine ni ukuba wafata umuntu kubera amakosa yakoze kugira ngo urinde wa muryango uvana ikizira hagati y'umuryango ukamwohereza mu kindi gice abenshi bagiye bajya ngo mu bice byazanye amashyi bivuze rero ngo bivuze ngo uyu munsi ntabwo twahagarara ngo tuvuge ngo abantu babaye babi cyane ariko noneho genda urebe ingaruka zabiteye impamvu zabiteye niziye nibyo twakwita uburenganzira bwa muntu kandi nawe urabizi kurenga inzira icyo bisobanuye kurenga inzira nyine abantu bagize uburenganzira burengereye hanyuma birangira nyine barimo gukora ibintu bibi by'amahano. None se Mugwiza icyo ngicyo twari tugisimbutse kugira ngo wenda nacyo tukiveho ariko tugisobanukiwe neza avantage iri muri kwa kundi umugore ashaka umugabo agisigasiye bwa busugi ndetse n'ingaruka zabyo nizihe ushatse rivierije byaba ari byiza ruhande rumwe ariko si ushatse we n'imanzi ese ubundi kuki abahungu bashaka kwempoza abakobwa kuba vierije kandi n'abatari imanzi dore ngaho ikibazo kiri habagaho virginité ku mpande zombi umukobwa afite virginité umuhungu nawe afite chastité bagatangira nese ugize wani ikipe zitangira gukina imwe ifite ibitego bibiri ifite ubusa ariko turashaka ko abakobwa bashaka ari amasugi sibyo batagiremo bati kandi basugurwa nabande uretse gato ngo uretse gato dutangirire mu kibuga ngo mu kibuga mu kibuga nyine ndakubwiye mu kibuga wigeze ubona amakipe abiri ajya mu kibuga imwe ifite ibitego 5 indi ifite 0 bagatangira bagakina ntago byashoboka niba dushaka ko abakobwa bashaka ari amasugi twakagombye kuba turi shuwe yuko abahungu nabo bagiye gushaka ari imanzi zifashe ariko rero Mugwiza ibyo byose ntago wabigenderaho kimwe nuko no mu muryango nyarwanda utabigenderaho mu muryango nyarwanda ko hakobwa umukobwa gusa ababyeyi b'umusore ntacyo baba barakoze hakobwa umukobwa gusukiye mu by'inkwano kandi oya turi kuganira n'urugero nanjye nguhaye aravuze uti umuhungu we umuhungu yarakubaganye yararongoye ararongora ararongora sibyo umukobwa azari vierge urumva bazahurira uzantu byazaziritinga ukuntu byazarangira wa muhungu wakubitirije ahantu hose bigeze igihe akananirwa kugira icyo amarira wa mukobwa yazanye w'isugi umva uyu mukobwa ahubwo niwe ushaka no kuzagukorera ikintu kibi cyane bivuze ngo rero arimo gushaka undi ufite akabaraga kuko kabe kamariye mu bandi bakobwa mbere bivuze ngo rero umukobwa agomba gushaka afite ntabwo ari agomba ahubwo dufate ko ibintu ukuntu bimeze ubu ngubu kuri iki gihe turebye tugiye gushaka ubusugi tubushakire ku muntu utarabyarira iwabo twongere dushakire ubusugi ku utarwaye sida setu ibindi se tujyamo n'ibiki nitugira imana tugasanga nta sida afite tugasanga nta mwana yabyariye iwabo uwo mukobwa ni wenda ubwo tubyita isugi kuko nta kimenyetso na kimwe kigaragaza bari ikimenyetso nta cyaha na kimwe kimufata ndumva kuko ngiye kunabibonye mbona ukuntu bimeze ubona ko ni nkaho icyaha ni nkaho bundi umunyacyaha ari uwafashwe utarafashwe si umunyacyaha reka nguhe urugero abakobwa babiri bose bakabaho ngaho umwe akajya yisambanira bucece reka tubagire batatu umwe akajya asambana bucece ariko akaba azi n'ubwenge bwo kwirinda ku buryo azarinda ajya gushyingirwa nta bintu by'inda nta bintu by'iki undi nawe akaba ari hariya akazifata wenda nko ku munota wa nyuma akaba aguye mu gatego bakamutera inda akaba arabyaye uwa gatatu noneho nawe akazikina buri mwaka akuramo umwana uzi ukuntu bizagenda kubera ko twigize abacamanza tuzafata wundi buri mwaka ukuramo umwana tumushyingire tumwita isugi tumwita akarere mukobwa mwiza rwose witeretse urumva wifashe utarigeza kubagana pourtant sibyo ubwo rero aho ngaho twaba tugiye mu manza zitari ngombwa reka buri muntu agire statuye ahamanya n'umutima we hanyuma abahungu nabo nibajya gushaka bashaka aho bazi neza wamubwirwa n'iki Mugwiza amubwirwa n'iki nta bakobwa mwakuranye barahari ese kucyubata ukajya gushaka abakuguyeho gutyo ushaka type yawe ushaka kugira uwo mukurana ushaka kugira uwo mukorana ushaka kugira ahantu mumenyera ushaka kugira uburyo
nyine bivuze ngo erega type yawe ushobora kuyibona kuri Instagram igihe cyose igihe cyose umuco wacu wararanduwe ibintu byose byawushyigikiraga byawufashaga kuba umuco uhamye birapfa nk'ubwo uravuga ngo hakagombye kuba hariho n'umuranga uruzi umuranga ikintu wafasha uruzi ikintu umuranga yafasha iki aramutse habayeho umuranga ikaba ari nka institution hariya abakobwa bagaruka kwitwara neza kugira ngo babone amanota bavuga ati sinzi uzangenzura kandi nako byari bimeze ntabwo nzi uzandanga nta nubwo nzi uzanyicira ubukwe bityo reka nitware neza ariko ubu ni ukwitwara uko wiboneye isaha n'isaha ugahura n'umuhungu waba warakuyemo 30 waba warabanye n'abandi bahungu bangahe waba usohotse mu mageta ngahe dusigaye turi gushingira abakobwa bameze nk'abavuye mu yandi mazu ari nacyo kimwe kuko nk'umusore arongora inkumi wenda kandi afite abashugamami bangahe abashugamami aho ngaho n'abana bangahe wabibwirwa n'iki none se umuhungu ntashaka kugira abana 6 7 nta muntu uzi ko anagira n'umwana n'umwe tumuzi nka cita w'umujene oya reka turebe undi dukoko urugero ubuhungi abana se ndabafite don't worry niba uzi ko ntacyo wishinja ntacyo nishinja kandi je suis fier niko bavuga fier cyane Faransa cyane hanyuma mugwiza iyo ngingo umbwiyeho n'ubundi iyo ngijyanye no kuba hari ufite ibyo yakoze hari igihe na nk'umusore cyangwa umukobwa avuga ati ntacyo ntakoze hari abagabo ndabaza ari abasore bato ndabaza ari abasaza ndabazi bose ntako ntaje cyangwa se n'umusore wawe ndi wapfumuye cyangwa se wamenyereye abagore cyane avuga ati nararengera ariko byanga bikunda ndashaka isugi reka mfate umwanzuro mpitamushyira mu rugo wa undi w'akarokore wa undi nyine umbwiye ngo bakuranye basenganye azi ko nyine nta wundi wagize icyo akora akaba ari wajya gushaka n'Imana rega ntago yamwemerera wabaze kubona ko sinzi abantu batemera cyane ibijyanye n'imikorere ngo barokore babyita mwuka wera ariko nje ndeka byite ngiki ntabwo nzi uko ndi bubyita ariko ndaza kubyita hari uburyo isanzure rikorana uyu muntu wakoze amahano yose ashoboka gutya niyo yajya mu rusengero akagenda akajya kubeshya umwana w'umukobwa hariya we wifashe Imana ifite uburyo yirindira uriya mwana w'umukobwa ku buryo itapfa kubemerera ko bashyingira byanze bikunze swati buzapfa swati ni ukuvuga ngo nibinakunda uwo mukobwa azaba adasenga kuko ngewe kugeza uyu munsi nemera ko nuva erega buriya gusenga se ni mantra ni amagambo kumusubiramo Mana uzampa umugabo mwiza Mana uzampa urugo rwiza Mana uzandinde dore narifashe ntabwo uwo mukobwa yaba yirirwa avuga ayo magambo gutyo sibyo unangiza ajya guhura n'umugabo uzajya kumugisha akenshi na kenshi ntabwo bikunda ahubwo ikiza azagenda ahure n'ikiba kubitaniye mu kabari bari bariho babisoreza bagende bajye guhayurana ukwabo kuko barasa nkaho bahuje nyine caractère corona yanatanze avantage ngo umuntu umurege 15 personnes yatewe n'iki nakoze byatewe n'iki urawigiye mpoze bakajya oya turi kuganira bisanzwe nkuko byatewe n'iki yewe wesha ibishobora gutuma umukobwa adakora ubukwe cyangwa umugore se si byinshi nyine ndi kuvuga njye nakonyo hano hari umugabo ari kumbaza ibibazo bitari ibye ntabwo mbyemera hano ndi kumwe na fiance wanjye afite amatsiko ibitekerezo byarabikunda cyane ibibazo bya fiance wawe nase ngenda byishimiye uzanshake ubwiza wakoze cyane ni byinshi tuganire uyu munsi yararimo kukongorera ngo ikibazo gukemure arimo arambwira ngo be dutahe ngo ese be dutahe be bivuga before anyone else okay so ahubwo before anyone else bizakomeze gutyo genda bashingiranyije turaha ubwiza adukoreye ubu aradukingiye ndabashingiye ahasigaye igitifu ntazashyire rega ejo wamuhinduka ukamubwira uti ntabwo ngewe nigeze ngo ubwo musigire ikihe kimenyetso kugira ngo ntazamuhinduka ikimenyetso cy'iki oya byose biterwa nuko
abantu benshi babana nyine bataziranye cyangwa se banamenyana ugasanga nyuma habaye impamvu zishobora gutuma buri umwe muri bahinduka ariko ntabwo byakagombye nibagiwe ikintu kubanza ntikunda disi iki ntikunda ingara nzabigenza ne kugira ngo nikunde ngiye kuba umwanya wo kuyivuga ku bushake nakagombye kuba mu bintu byose navuze nabanje kubabwira ko rwose muza mu nkunde nanjye kuri cano yanjye ndaza kwipininga handi hasi muri comment section umbabarire uyishyireho ingara warahinduye oya nararebye nsanga ingara bitari gucuruza ariko ingara niyo project nabikubwiye muri 2019 ibaze ambwira ngo ni business company ariko Jerry Mugwiza ni izina rifite izina rero ryarakuze risumba company risumba business genda ukore searching Mugwiza Jerry urebe iyo account apana yishake muri YouTube apana ibiganiro nagiye nkora ku yandi channels arebe channel yitwa account yitwa Mugwiza Jerry uyirebe channel ni account ni chaîne account ni wowe uyikoresha hanyuma abareba chaîne uza kureba chaîne yitwa Mugwiza Jerry ukande subscribe abakoresha igifaransa bakande kuri s'abonner hanyuma iyo wamaze guklika nibwo iba abonné ifite accent yitwa iri accent ni circonflexe ni akagofero accent aigu yakurya niyo grave hari grave circonflexe hakaba na aigu narashaje ntabwo ndimo babana Mugwiza wakoze cyane bona nkivuga gusa mwese ndabakunda cyane hanyuma mukore subscribe no kuri Chita Magic kandi mujye mubisharinga ngenda shaka ko tugira ibihumbi 100 Mugwiza nawe ni mumuzamure ni mumfashe wowe kuri iki kiganiro kuva gitanye cyangwa se wagiheremo hagati ariko kabumbishirija harimo ibintu biryoshye mureke turemere Mugwiza Mugwiza mureke tumuremere tumwongerera abamukurikira ariko reka bananshishika ko izino channel zangiye kuzagera nzireke munshishikarize kubitaho kwivuze kundemera ahita bimva ari inyungu zanjye bwite munshishikarize kubitaho ibyo nshyiraho ariko buriya content development avantage nabadukurikira nigosha nubwo wenda natwe tubona imibare yabo uburyo badukurikira bikagenda neza ariko nanone ibitekerezo uba wahaye imbaga nini dukurikiye ni ikintu gikomeye muduhe commentaire hano hasi hanyuma munabikunde nyine niba mwabikunze ukabona biryoshye mubisunikire bagenzi bayo bakore share Mugwiza wakoze cyane Nyagasani komeze abane nawe twari turi muri umwaka twari tugeze muri mata ariko nyine mata cyane beze tuzakura reka dutegereze ubuki cyangwa reka nkwereke 2020 tuyisuprime rangiza abantu subwo ntihagiyemo amasaha we